umugoroba mwiza bakunzi b'igitaramo nyarwanda kuri Contact FM. Ni ngombwa ko abantu batarama ku mugoroba kugira ngo baganire ku byiza by'igihugu cyacu, iby'amateka twibutsa cyane cyane ibyo umuco mwiza wa Kinyarwanda wagakuru n'inkuru za mukuru tuvana ku bitekerezo abakurambere baraza abanyarwanda. Umuco ni wo nkingi y'umunyagihugu mwiza. Ikindi umuntu yabibutsa nuko ururimi nyarwanda, ururimi rwacu, ari ikigega gihunitsemo ibiranga umuco, ari byo imihango, imiziririzo, imigenzo, imibereho ya rubanda n'ibindi. Ikindi umuntu atatsimba ahubwo yatsimbararaho nuko mu gutarama ku mugoroba nk'aya masaha ariho abantu bahura, hagakosorwa ibibi, hagashimwa ibyiza, abantu baseka basusurutse, basoma agasururu, amahavu n'ibindi. Abakuru kandi bagahanura bato, abato nabo batozwa kutaba gito. Igitaramo nyarwanda kuri Contact FM mugitegurwa kandi mukakigezwaho na Dady do Maximo Mwicira-Mitali. Yeah.
ikigarama kwa mwarimu wacyo irihahu nyiramondo nyiramondo umwana gaharya nyunda vume rusezera mahina kumunanira nyiramuhondo kumudu inkawe kugasharu kugasha kwa vere na ruda vume inka nkubi kubitoyi manga vume inka nziza zigira mutara n'izindi zigira inzovu ndende mu irihahu inka inka kuke kiyajende na kabugo amapfizi nazo bakukeru zigira muganga wacu kamayayirenze inka we inka bwe inka mbonyi yambonyi mbuga inka mu biyungo na mukinga inkingo mbona nyagisozi kumutwari wacu na siforo ngira uwasanga agira inka nziza inka we inka twari mwana wa mumare gura inka inka kazenga ngabinyurana n'impuza bume inka inka we inka mumere inka we tutangiye igitaramo cyo kuri mugoroba nshuti mwese nyine dutaramanye kuri Contact FM 89 nibice 7 ntangiye mbifuriza umugoroba mwiza ntangiye mbifuriza kugubwa neza no kugirana ibihe byiza nanjye nshuti mwese nyine mukunda igitaramo nyarwanda by'umwihariko mwese nyine mukunda umuco nyarwanda mwumvise ko noneho kuri mugoroba tutangiriye kure cyane aho nyine umuhanzi yaducurangiraga inanga nziza cyane inanga yitwa inkangura nizere ko rero mwiteguye ko dutarama kinyarwanda tukanezerwa tukizihirwa ikindi kandi tukaganira kubirebana n'umuco nyarwanda umuco warazwe abanyarwanda n'ababyeyi bacu batubanjirije basogokuru cyangwa se abo nyine dukuraho ibihe byiza nk'ibingibi nkuko rero mu byibuka nshuti dutaramanye mu gitaramo cyacu cyashize twaganiriye kubirebana n'insigamigani aho twavuze ku mugani umugani nyarwanda umugani hirya no hino n'ubu ngubu bakivuga bajya bavuga abanyarwanda bati kanaka uriya cyangwa se uyu nguyu yaguye ivutu twaganiriyeho rero birambuye ibindi rero twaganiriyeho twaganiriyeho ku mihango y'ubwiru aho twaganiriye kuri inzira nyine ya gicurasi cyangwa se icyunamo cya gicurasi tuganira mu gice gitoya cyo kubandwa bita gusega tunaganira no ku mugani baramugera amajanja mu kiri gitaramo duheruka twaganiriye ku migani miremire aho twavuze ku buzima bw'umugabo mashushe hamwe n'undi wundi witwaga mapsisi tuganira kubirebana n'impigi z'abantu nibiranga nyine imiti gakondo cuti dutaramanye kuri mugoroba by'umwihariko mwese nyine mukunda igitaramo nyarwanda turakomeza tuganira dutaramana mu ntanga mu gitaramo rwose hafi ya cyose ariko tunaganira no ku migani hari imigani miremire imigani se y'imigenurano n'imigani migufiya kuri mugoroba rero turakomeza tuvuga tuti naka bakanaka babakobwa se bigize inshinzi ibyo byose rero bikomoka ku mugani abanyarwanda baca bavuga iyo baganira cyangwa se umuntu akanyerezamo ijambo rimwe gusa ati yigize inshinzi ese nshuti dutaramenye kuri mugoroba
mwamuzi inkomoko cyangwa se imvo n'imvano y'uwo mugani. Uyu mugani rero nuwo bise mu ngeri y'insigamigani myitiriro, kuko bawuca iyo bashaka gucubya ubukaka bw'umugore cyangwa se umukobwa wese wangwa gutimaza gitsina gore, akigira nyine icyo bita mbisa maharuzi. Nibwo rero bamubwira bati cisha make dore ko utigize inshinzi, ni ukuvuga nyine inshinga rugamba, wakomotse ku nshinzi za Gishegabo Gasharankwanzi bikabuwe na Gashyende ka Magirirane w'Ibusasamana bwa Ngendo, ni ukuvuga nyine aho bitaga Gisenyi. Ni kera rero bitazwi ikirari nyakuri. Nshuti dutaramanye kuri mugoroba, abahanga rero bawushyize mu birebana n'ingeri y'insigamigani, icyo bita nyine insigamigani nyirizina, kuko bitari amahugwe ahubwo ngo ari uko bari babisabwe n'abagore basiganuje igituma igitsina gore ari cyanini kivugwaho inshinzi cyangwa se kikavugwamo inshinzi. Bamaze rero kumenya impigi n'umuhamuro bati zere zirabure, nimushyire ahagaragara hanyuma uzave kimenya bose. Ubwo nyine bari bashishikajwe n'iryo jambo inshinzi riwurimo, dore ko risanzwe ari n'umwihariko w'igitsina gore. Ubundi rero mu Kinyarwanda nta nshinzi y'igitsina gabo ibaho, keretse nyine nk'umuhungu w'amashagaga babitwerera. Nuko rero abahanga ngo basanze kuwushyiramo ntacyo nyine byonjeje, ni ukuvuga ntacyo byishe, banga nyine kubatetereza bawushyira ahabona. Ariko nyine mu kuwushyira aho ngaho witaruye, kuko utari muri gahunda y'ingeri nyazo cyangwa se ingeri nyawo y'insigamigani, bawugira nyine umuhererezi uheruka iyindi migani iyo bita nyine insigamigani. Nuko rero dukomeza tuganira, kera rero ngo Imana yiberega mu Busasamana bwa Ngendo ya Gisenyi, bukeye irema abantu ibakwiza isi yose, ariko bamwe ibagira abakire abandi ngo ibagira abakene. Abakire rero bahaka abakene, mu bakene hakabamo umugabo witwaga Magirirane, rimwe ngo azindukana n'umuhungu we Gashyende bajya guca umubaya wo gukenekamo umunyu w'ingasire, bahishaga nyine akayabo. Nuko baragenda no mu kibaya cya Busasamana aho ngaho Imana nyine yiberaga, baca umubaya bamaze kuwugwiza barahambira barikorera. Ubwo bahambira kandi hakaba ngo haramutse igihu cyinshi cyane, bagenda rero batarora imbere n'inyuma. Bagize batya babona igihu kireyutse, Magirirane akebutse hirya abona hari umwezi urimo nyine ikintu cy'umweru, nuko arikanga abwira Gashyende ati dore kiriya kintu sha. Gashyende agikebutse ati ubanza ari yamana bajya bavuga ko ngo yibera hano. Imana iramuhamagara iti Gashyende we. Gashyende ati karamenya gasani, iti subanza ari yamana ahubwo ni Imana, kuko uko nyine ubibwiye so. Magirirane yumvise ko ari Imana abwira umuhungu we ati ngiye kurwana nayo kahavi. Gashyende ati sigaho wirwanya Imana. Magirirane aranga arahubuka ayikubita ikibando ati ubona ngo urakiza abandi naho nge rwose ukangira umutindi. Agiye kuyongeza ikindi irashwekura, umuhungu we aramufata ati sigaho rwose wikubita Imana, niyo yirirwa handi igataha iwacu, iwacu nyine i Rwanda. Magirirane aranga aramwiyungushura ayoma mu nyuma avuze induru ngo rubanda rw'abakene mvumbuye Imana nimuntabare tuyibaze icyo yaduhoye. Nshuti dutaramanye kuri uyu mugoroba, mwese mutega amatwi kandi nyine mukunda Igitaramo Nyarwanda kuri Contact FM 89 n'ibice 7. Umugani Yigize Inshinzi ni umugani nubwo nyine ari mu nsigamigani cyangwa se mu ngeri y'insigamigani myitiriro, ni umugani muremure cyane, niyo mpamvu rero tugenda nyine tunyuzamo gakeya tugatoza tugashyoma tugatarama tugataka ibyiza by'iwacu Rwanda, hanyuma tukagana ya nganzo, inganzo y'abahanzi. Nuko rero Gashyende aravuga ati ni ya mana ya yindi yirirwa handi igataha iwacu i Rwanda. Umuhanzikazi Cecile Kayirebwa nawe ati Imana niyo nkuru.
kandi ngo niyo burya ngo itera naho bahahira. Akongera ati Imana ni wowe wandaze u Rwanda. Urarumpa umpa urukundo nanjye ndarutuye ndutuye urukundo kandi nyine nduraze ingoma igihumbi. Ati ndaje. Reka rero dutaramane na Cecile Kayirebwa mu ndirimbo ye nziza cyane icurangitse bya gihanga irimo wa mudiho na rya jwi rye ryiza cyane rwose rizira amakaraza rituma atubwira kandi nyine akavuga ati ndaje ngusange nshire agahinda. Reka rero tunezerwe twishirire agahinda dutarame tubyine. Umuntu rero umaze igihe rwose atanyeganyega atabyina agerageze arebe uko nyine yakwigenza niyo ndirimbo ya Cecile Kayirebwa. Ubwo nyine niwumva bikunaniye umenye ko ibyawe byagukomeranye. Ngaho rero Cecile Kayirebwa mu ndirimbo ye ndaje ngusange. Cecile Kayirebwa mu ndirimbo ye ndaje gusange ati nagiye ntaguhunzeho u Rwanda. Ati rwose umutima wanjye uyu nguyu umutima wanjye n'urukundo bisigara i Kigali
kandi wowe urabizi. Umuntu wenda akongeraho ati Rwanda wowe uzi urukundo gusa. Cecile Kayirebwa nawe ati reka rwose urwo rukundo Rwanda ufite kandi nyine nanjye nyine nsa nkaho narugukomoyeho. Ati reka nduguture ingoma ibihumbi. Chuti dutaramanye kuri mugoroba. Uwawe ukunda muririrwana muragendana murarana kandi nyine muka nicurana kuko burya ngo ukunda icyo ukunda ni ngombwa ko kiguhora hafi. Nkanswe rero igihugu cyawe igihugu cyakubyaye igihugu kiguha irangamuntu nk'umunyarwanda igihugu kitakwita umunyamahanga ahubwo ukitwa umuhanga muri icyo gihugu hanyuma bigatuma nyine ugira ishema mu mahanga hanyuma rero wabuze nyine no guhanga ntuhagamwe mwo n'iby'amahanga noneho bikaba akarusho ukitwa umuhanga wateye ikirenge mu cya gihanga ngomijana we wahanze nyine u Rwanda narwo dukesha nyine ibihe n'ingoma igihumbi cuti dutaramanye kuri mugorova wavuga nyine iby'ubuhanga no guhanga no gukunda u Rwanda rwaduhanze nawe bivuga ngo abirangize gusa nyine kubera urukundo hari igihe umuntu yisanga ibintu nyine byamurenze yarondokoye akibagirwa nyine inshingano agashinga mu bidafite ishingiro ariko nabyo uwareba ugasanga nabyo birifite gusa nyine ngo nayo ngayo nguko cuti dutaramanye kuri mugoroba twikomereje ese ubundi twakwiganiriye kuri ya nkomoko twatangiriyeho ivuga uti naka banaka uriya yigize inshinzi narimaze rero kubabwira mbabwira nyine aho byari bigeze igihe nyine magirirane n'umuhungu we bari bageze mu nzira bakabona nyine ikintu kireruka umuhungu ati ni imana imana yiti ntabwo ahubwo ari imana ahubwo niyo rwose wabyivugiye ise magirirane nawe ati ngiye kurwana nayo kahave umuhungu ati sigaho rwose wirwanya imana magirirane aranga arahubuka ayikubita ikibando ati ubona ngo urakiza abandi naho nge ukangira umutindi ajye nyine kuyongeza ikindi nayo ngo irashwekura umuhungu we aramufata ati sigaho rwose wikubita imana niyo yirirwa handi igatahi wacu Rwanda magirirane aranga aramwiyungushura ayoma mu nyuma avuze induru ngo rubanda rw'abakene mvumbuye imana ni mu ntabare tuyibaze icyo rwose yaduhoye nuko rero nshuti dutaramanye kuri mugoroba hirya no hino induru zirakorerana abantu barahurura ari abakene ari abakire abakene bati rwose iyo ngiyo nyakunyagwa yatwambitse ubusa itwima amatungo nk'abandi abakene nabo bati ntinge rwose yatwiciye amatungo itumarira n'abana nuko rero gashyende abiruka inyuma akomera ati rubanda rwose nimusigeho mwikwanga imana abagore bibambe barikorera bamagana abagabo ngo niboye rwose gukubaganira imana ayubusa rero abagabo baranga bayirukaho ariko ibereka igihanduri bagaruka bakubita rwose agatoki kukandi bati nge rwose tujya amaherezo tuzabonana nuko nshuti dutaramanye kuri mugoroba bamaze kuhiribikanya batyo nayo irabahindukiranya irabarakarira rwose iti nzabatsembaho ndokore gashyende wanyubashye n'abagore babujije abagabo kunuka abo bonyine basa iherako rero ibahuramo ubushita bwa gihome burabarimbura koko rero ngo hasigara gashyende n'abagore n'abakobwa babo gusa gashyende abonye ari usigaye wenyine usigaye yikunga mu ruga rw'abagore basaba kabaka batuka abagabo babo ngo nibo batumye n'abana babo bahungu bapfa aherako acika yigira nyine mu ishyamba rya wenyine ahaca indiri nyine yigumira iyo ngiyo abagore nabo babonye ko basigaye ari impehe bati iri shyano tugushije ni iriki baraterana bajya inama bati ubu ngubu tuzabaho dute tutagira umwami baraterana bajya inama yo kumwimika ni ukuvuga nyine kumwimikira bajya rero hahoze ari ibwami bahararuza ingoma zahoze ari zingabe n'iz'imivugo bazijyana ibusasamana bagezeyo bitoranyamo umugore ubatambukije ubwiza n'amatwara witwaga nyine gashara nkwanzi nuko baramwimika
iry'ubwami bamwita Gishegabo. Amaze rero kwima atora abagore b'ingare ho intoreze nuko azita Inshinzi. Ziba ingabo z'igihugu cye n'abagore. Umugaba wazo akitwa nyine Nyiragashibura. Inshinzi nizimaze gutorwa zadukana urugomo nyine rukabije. Zahuka mu bagore n'abakobwa zirabavuruga zirabadiha nuko nyine karahava. Reka rero Gishegabo we si ukubatanga arasara arasizora. Naho nyine Gashyende aho yibereye mu ishyamba akajya yumva abagore bahita bagenda nyine baganya baganya ko Gishegabo n'Inshinzi ze baciye ibintu mu gihugu. Buke rero haza guca umugore ari wenyine agenda nyine yivugisha aganya ngo ese bakobwa bakowe nkagipfakare uriya Gishegabo n'Inshinzi ze bazarokokwa n'uwamana ki. Gashyendaho nyine aribaza ati ubwo uriya mugore ari wenyine wamwegera nkamubaza ibyo avuga nabimenya imvaho kandi nyine nkarushaho no kumenya uko nyine ibintu bimeze hirya no hino. Nuko nyine ava mu bwiru bwe ava mu ndiri ye mu bwisho ye aza yomboka buhoro buhoro taritari aramutungura ati mbese uraho wa mugore we. Umugore arikanga akibutse asanga ari umugabo umushuhuje aramwikiriza ati uraho nawe nyakugira Imana. Ati ese ko abagabo bashize mu gihugu wowe warokotse ute? Gashyenda ati narokowe n'Imana itamanuzwa. Umugore ati ese ubaheye? Undi ati nibera muri iri shyamba narabahunze kuko numvaga induru induru nyine zanyu ngo twibwe abagabo twabamariye abana b'abahungu. Umugore ati mbega data twiharuye aho turi ingoma y'umugore ntitugeze kubuce. Gashyenda ati ese iyo ngoma y'umugore ni ingoma nyabaki? Nshuti dutaramanye kuri uyu mugoroba amatsiko mwihangane nyine abice kuko nanjye ntanyoroheye ariko nyine dutaramane mu ndirimbo. Indirimbo rero nk'uko nabasezeranyije tugitangira turataramana mu nanga inanga za Kinyarwanda. Reka rero twumve umurya w'inanga inanga nyine za Kinyarwanda zimwe nyine za gakondo hanyuma twumve uburyo inanga icurangwa aho dutaramana n'inanga yitwa Rushya. Yeah, yeah, wow, wow,
waroshye nyine isega waroshye nyine ngo nyayaho aho garoshye nyine ngo yaya kwijuru bese kwijuru nyine nirya kamonyi ni wabo ngo waroshye nyine isega waroshye nyine ngo nyayaho Garosa nyine ngo yajya kukavuza ese kukavuza no ruyenze yine wabo garosa nyine ese garosa nyine ngo yayaho garosa nyine ngo yajya ingorongari ese ingorongari nare Ramatu ni wabongwa rusa nyine ese gahoroshye nyine ngo nyayaho aho garoshye nyine ngo yajya imasaka ese ngo imasaka na mibirize yine wabo warusa nyine ise garoshye nyine ngo nyayaho aho garoshye nyine ngo yajya Kigali ese Kigali na nyamwere ni wabo ngo garoshye nyine ise garoshye nyine ngo nyayaho Nyuma rero y'iyo nanga nziza cyane rushya nizere ko tumaze nyine kuruhuka gatoya reka rero dukomeze tuganira ku nkomoko y'umugani yigize inshinzi narimaze rero kubabwira uburyo gashyende mu ishyamba yaramaze nyine guhura n'umugore akamubwira ati nahunze induru z'abagore kuko mwebwe rwose abagore mwavugaga ko abagabo twabamariye abana b'abahungu nuko umugore nawe ati mbega data twe aho turi ingoma y'umugore ntitugeze kubuce gashyende rero ati ese iyo ngoma y'umugore n'ingoma nyabaki nyamugore nshuti dutaramanye kuri uyu mukorova arakunda aramutekerereza ati twabonye tubaye impehe twimikira umwami twimika umugore witwa gashara nkwanzi iryo bwami tumwita gishegavu tumaze rero kumwimika nawe atora abagore b'ingare abagira ingabo ze azita inshinzi none ariko zaturembeje yungamo ati harya wowe ngo wibera hehe gashyende ati sinakubwiye ko nibera muri iri shyamba umugore ati ngusabye rwose kunjyanamo tukiriranwa tuganira tugasherana urwuba ubwoba maze rero bwagoroba ngataha ku mutima gashyende nawe ati iyo managa nayivana he mboga zizanye nuko nyine ntiyarushya atindiganya dore ko ngo ntawe usendeganya umusanga nanjye nti igiharaye gihabwa igihari nuko nyine amuhonongerana muri iryo shyamba aho yaciye ikiganda bigandagaza nyine muri iyo ndiri baririranwa bimara nyirarigi bigeze rero nimugoroba nyamukobwa abwira gashyende ati imperekeza tujyane iwanjye tujye nyine kwibanira uve muri iri shyamba nyamugabo ati oya atabandi bagore batazakunyiciraho umugore ati humura nzaguhisha ntibazakubona gashyende yanga kumutetereza aremera barajyana ariko agenda agononwa bahaguruka rubanda nyine rushyizweho bagera mu rugo ntawe ubaciye iryera gashyende aruhagirwa arasigwa aranywa ararya araryama aragwenyera rwose umugore ati ngaha nashira rwose agahinda gashyende abaho izuba akarya aryotera mu gikari ubundi akibera mu nzu umugore akamuhezura akamuha ibyo akeneye byose akamuha inzoga akamuha amata gashyende nawe agakunda agakora umurimo wa nyirurugo nuko haciyeho iminsi nshuti dutaramanye kuri mugoroba nyamugore asaminda amaze amezi abiri arakenkemuka undi mugore buzuraga yamwitegereza akabona asa nyine n'utwite akibaza ati nyirakana kuyu
ko asa n'ufite inda yaba yarayisamishijwe nande ko nta mugabo ukiba mu gihugu mu nuko biramujisha ariko bikomeza kumwanga munda bukeye aramwihererana ati umva rero mutanyagwa rwose ngiye kugusaba ikintu kandi ukimpe ati ntumishe mbabarira uko waje gutwita iyo nda mbona ufite wayikuye he yajite undi aho kumusubiza araseka mugenzi we aranga aramuhatiriza ati icyo mbwira bigeze aho nyine akubucuti karamugonda aremera amumenera kwibanga ati nyagucwa rwose ntacyo nguhisha mfite umugabo nitoriye mu ishyamba ati ndetse ngwino njye kumukwereka yitwa gashyende ariko nyine uzaryumeho no kubajyana mu rugo bahageze ati jya mu nzu ubusuhuze ugira uti uraho gashyende umugore yihina mu nzu arasuhuza gashyende yumva ijwi atari rya bene rugo basanganywe araryama ariyorosa aranuma wa mugore arakutiriza arongera ati uraho gashyende unyihorera urimwo undi noneho ati uraho nawe umugore arasatira uburiri yicara ku rwuririro aramubaza ati ni wowe gashyende undi ati ni nge umugore ati nubwo uri gashyende ariko nyine izina si ryo muntu gashyende ati ryabaye muntu umugore ati wabaye gashyende ntiwanshyenze gashyende ati ibyo nabyo aramukurura aramwegereza aramushyenda aramuzeza birangiye nyamugore asohokana ibineza neza abwira mugenzi we ati niko nyagucwa urampfunguriye woka uri cyagwe undi ati uje rwose umara iminsi unyaruke uze nyine ngufungurire ubundi twibereho cuti tutaramanye kuri mugoroba mwese muteze amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM 89 n'ibice 7 igitaramo mutegurirwa kandi mugezweho na Dady do Maximo Mwicira-Mitali nyuma rero kandi nyine tunakomeza gutaramana tuganira no ku nkomoko y'uwo mugani umugani yigize inshinzi umugani nyine w'insigamigani ariko nyine ubona ari nk'umugani muremure reka tubanze dutaramane mu ndirimbo hanyuma rero umuhanzi munanga y'inkuko nabwi ko dutaramana ahanini munanga adutaramire aho nyine atubwira ati ndagukunze rwinshi hanyuma gutura utunyana uwo rero nta wundi n'umuhanzi rujindiri mu ntanga ye imitoma Yeah.
nagukunze garwinshi nyoga nagutuyu tunyana nyoga kandi dusaze gurwenda nyoga naturengeje gabandi nyoga ndatuturaga nyoga ariko notwa we nanjye nagukunze garwinshi nyoga we nakumurikiye inyamba nyoga we kandi utari umutware nyoga we nazirengeje gabandi nyoga we naziguturaga nyoga mama we ariko niza we nanjye nagukunze garwinshi nyoga we nagukewewe gingondo nyoga we hagati y'ibituza byombi nyoga Kuro koye mama we iha puro senarunga nyonga we ariko niza we nanjye ndagukundaga nyonga mama we nakumereye imbugu y'unyonga we musi umudende nyonga we musi umukonde nyonga we kurukura maguzombe nyonga we wazikora koye mama we niho ndagukundaga nyonga mama we nagukuye ibwega nyonga we nagushize gibunye ginyanya nyonga we ariko na we nanjye nagukunze garwinshi nyonga we nagutuye ubwishya nyonga we uturwe gudutsama nyonga we uturwe guduteganya nyonga we uturwe gutubavu nyonga we naturengeje gabandi nyonga we ndatuguturaga nyonga mama we ariko notwa we nanjye nkuruhaye nagukunze garwinshi nyonga we naguhaye ikinyaga nyonga uturwe gudutsama nyonga we uturwe guduteganya nyonga we uturwe guturago nyonga we uturwe gutubavu nyonga we naturengeje gabandi nyonga we ndatugutura nyonga we
ariko notwa wena Nagukunze garwinshi nyanga Nkundega ngukunde nyanga Narukundo rw'umwe nyanga Nukundega ngukunda nyanga Surwe ejo nejo Nkunde nyanga Warukuye jiwanyu nyanga Warusanze jiwacu nyanga Ariko norwa wena nyi noro aywe Ndagukundaga nyonga mama we Ndagukunze garwinshi nyonga Namucu menjongi Tuzamu kubita jinyingi nyonga Tuzamu renza jinyingi nyonga Ariko nebja wenanji Aywe Ndagukundaga nyonga mama we Nagukunze garwinshi nyonga we Ariko nibya wena nge Aywe Ntawukwanje nyame bwawe Uko tugukunda mwiza we Muzaga yaho turutiga mama Igitega cy'umukundo mama ariko nicya wena nge nayo Rushindiri mu ntanga ye yise imitoma ati nta wukwanga inyamibwa ikindi kandi tugukunda twese mwiza wacu Chuti dutaramanye kuri mugoroba nyuma nyine y'iyo nanga nziza cyane reka dukomeze umugani turimo nyine turashaka inkomoko yawo cyangwa se imfo n'imvano yawo umugani bajya bavuga bati kanaka yigize inshinzi narimaze kubabwira rero uburyo nyamugore yaramaze kwereka inshuti ye magara ko we afite umugabo mu nzu mu gihe nyine igihugu cyose cyari cyarabuze umugabo gashyende rero nkuko nyine ari ryo zina rye nawe ryabaye ngo umuntu nuko umugore nawe ati rwose se ubwo wabaye gashyende ntiwanshyenze gashyende nawe ati ibyo nabyo aramukurura ngo aramwiyegereza aramushyenda aramunezeza birangiye nyamugore asohokana ibineza neza abwira mugenzi we ati niko nyagucwa uramfunguriye uwo kaburi cyagowe undati uje umare iminsi unyaruke uze ngufungurire hanyuma twibereho nuko rero nshuti dutaramanye kuri mugoroba umugore ataha anezerewe akajya nyine amare iminsi agasubirayo gashyende akamushyenda ingwengwe rikaba nyine iryo bidatinze nawe arasama inda y'uwa mbere iba imaze kuba nkuru Inkuru irakorerana ikwira mu bandi bagore igira nyine nibwamikazi bati nyiranaka na nyirakanaka bafite inda zimvutse nuko rero nshuti dutaramanye gishegabo ngo abyumve arashega atumiza abagore bombi ati nimumbwire uwabateye inda bati nitumuzi twabonye dutwite gusa bati mbese ariko ko mutubaza ubusa hari umugabo muzi wahonotse mu gihugu mu
bati nta mugabo n'ishyano twabonye ritugwira gusa. Gishegabo abwira Inshinzi ati noneho ubwo uwumva ari ishyano ryabagwiriye ni maboshye. Inshinzi zibaterera ku ngoyi umunigo sinakubwira. Ingoyi yari imaze kubarembya bava ku izima bati nimutworohereze tubabwire. Boroshya ingoyi abagore bati dufite umugabo witwa Gashyende. Gishegabo arisamira hejuru abwira Inshinzi ati nimuhurure muhutere munzanire aho Gashyende. Nuko nyine umugaba wazo ari we Nyiragashibura azirangaza imbere no kwa Gashyende. Bagezeyo arazibwira ati nimugume hanze ndamwikuriramo. Ashaka kuvuga ko nyine amwikuriramo wenyine. Nuko yina mu nzu amusanga ku buriri amwirohaho araryama. Gashyende ntiyirirwa abaza aramushyendagura. Nyiragashibura amaze kunyurwa asohokana ibineza neza abwira Inshinzi ati burije nimucumbike tuzamujyana ejo. Inshinzi rero ziracumbika. Nyiragashibura yiranira na Gashyende bararikesha. Bukeye rero baramushorera no kwa Gishegabo. Akimukubita amaso asoma amusanganira amusingira ubukoboko amujyana ku gisasiro cye bibera nyine iyo ngiyo nuko rubimbwikwe. Babagore rero barasezererwa barataha. Umugabo wabo asigaranwa n'umwamikazi wabo ari bo nyine Gishegabo. Ubwo inkuru ikwira mu gihugu ngo ibwami habonetse umugabo. Abagore babyumvise barashikanayo. Bageze nyine ku karubanda barasakabaka bati nimutwereke umugabo wabonetse ino. Gishegabo yigira inshege ashegera kumwiharira arasohoka ajya nyine kubamagana ati bagore nimwijuke umugabo wabonetse ino n'umwami ntaga ari uwanyu mwese kandi si uw'umwami si uwenze wese. Abagore induru barayidehera bati turamushaka byanze bikunze nimumuduhe natwe adufungurire. Nuko nyine rumaze kubura gica Gishegabo ategeka Inshinzi ati abagumya gutera isahinda mu bahinde nibanga mu baboshye. Ushyizeho akarimi bakamufata bakamuboha ariko abasigaye ntibabikangwa urusaku bakarurusha isandi. Bati nimutwereke bishye rwose binoge. Gishegabo abonye ko ibintu bigiye gucika asohokana Gashyende amushyira ku karubanda arangurura ijwi ati bagore dore umugabo wabonetse mu gihugu nguyu nimumurebe ariko nyine si uwenze wese. Abagore baza nk'iyagatera baramuhobera baramusomagura baramuterura baramwerereza bati kaze neza uje mu bawe mugabo muzima. Cuti dutaramanye kuri uyu mugoroba no kwihanganira nyine amatsiko hanyuma tukanataramana no mu ndirimbo tukanaruhuka kugira ngo nyine nange nyine mbare iyo nkuru mpamo agatima kamaze nyine guterekwa. N'impamvu rero mbasabye kandi nyine munkundiye twataramana mu ndirimbo hanyuma tukagaruka tugana nyine umusozo w'inkomoko y'uwo mugani yigize Inshinzi. Nkuko rero nababwiye yuko ahanini dutaramana mu nanga reka rero twirengagize iryo jambo ahanini hanyuma aho gatoya tutaramane n'umuzindi ndirimbo. Maze kuvuga mu kanya nti baramuterura baramwerereza baranezerwa bati rwose kaze neza uje mu bawe mugabo muzima. Nuko bera nyine ubwuzu n'umunezero iyo umuntu rero anezerewe cyangwa se afite ikintu mu mutima we yihariye cyamuteye kunezerwa arisetwa rimwe na rimwe mujye munareba cyangwa se akana tendirimbo itarangira ugasanga imirimo irihuta umuntu yavuye hasi nk'uko ivugo y'iki gihe ibivuga bitewe nyine no kunezerwa. Reka rero natwe nyine dushengere turirimba duhimbawe umugani w'itorero amasimbi n'amakombe na Rugamba Sipiriani mu ndirimbo yabo tugiye gutaramanaho mu kanya nyine gatoya twigarukire mu nanga. Reka rero dutaramane na Rugamba Sipiriani n'itorero amasimbi n'amakombe mu ndirimbo yabo inkubito y'icyeza. Dushengere turirimba twese duhimba turi ingeri
zaba ize z'urwana miza twambariye gucura cyo kivi cy'abaka Dushengeye turimba twese turimba Turingeye Ingero zaba ize z'urwana miza twambariye gucura cya kivi cy'abaka Dushengeye turimba twese duhimba Turingeye Ingero zaba ize z'urwana miza twambariye gucura cya kivi cy'abaka Dushengeye turimba twese duhimba Turingeye Ingero zaba ize z'urwana miza twambariye gucura cya kivi cy'abaka Icheza ni shaka ya marere twitabiri imigo Dushengeye turimba twese duhimba Turingeye Ingero zaba ize z'urwana miza twambariye gucura cya kivi cy'abaka Dushengeye turimba twese duhimba Turingeye Ingero zaba ize z'urwana miza twambariye gucura cya kivi cy'abaka Iyo ndirimbo rero yitwa Inkubito y'Icyeza tukaba tuyikesha umuhanzi Rugamba Cipriani n'itorero rye Amasimbi n'Amakombe. Baririmba rero bavuga bati muze twizihirwe baturora maze twimike uyu muco wacu utazacaho ucika. Maze rero muzane Inkubito y'Icyeza n'ishyaka ry'amarere twitabire imihigo. Bati dushengeye turirimba twese duhimbawe turi ingeri ingeru z'abahizi z'urwanamiza twambariye gutsura cya kivi cy'abakambwe
Nanjye rero nkabifuriza nshuti dutaramanye kuri mugoroba. Kusa ibyo mwatangiye ikindi kandi mukagira nyine amahirwe mu mishinga yanyu ya buri munsi, ibyo mutekereza cyangwa se mukora bikabahira. Dukomeje nyine kandi nyine tugenda twusa tunasoza nyine uyu mugani natangiye nifuza yuko twese nyine twamenya inkomoko yawo cyangwa se imvo n'imvano yawo, aho byaturutse kuvuga bati kanaka nyiranaka yigize inshinzi. Narimaze kubabwira rero uburyo umwami w'abagore Gishegabo byamushobeye, hanyuma akavuga ati bagore dore umugabo wanyu, dore umugabo wabonetse mu gihugu nguyu, ni mumureba ariko ntago ari uwanyu kandi ntago ari ubonetse wese. Abagore nabo rero bahise baza nk'iyagatera baramuhobera baramusomagura agashyendongo baramuterura baramwerereza bati kaze neza uje mu wawe mugabo muzima. Gishegabo rero nshuti dutaramanye kuri mukoroba abibonye atyo biramurakaza arabisha, ategeka inshinzi kumubambura ku mbaraga. Nuko ziramubambura zirabirukana zirabatatanya zirabahashya barataha. Bataha ariko badatashye badashizwe, bagenda baritsira ngo natwe ibwami bagomba kudufungurira. Gishegabo amaze guca iteka yisubiriza agashyende mu nzu bicaranira ku rwuriro rw'igisasiro, ategeka inshinzi kurarira zitirarije kugira ngo hata abagore batavaho bagangura urugo bakamusahura. Nuko rero burira abararira bararira ingoma nazo zirabikira umwamikazi yiryamanira na gashyende umudendezo. Bukeye nabwo biriranwa iyo ngiyo, abagore nabo uko bakagiye batagiye bazindukiraho ngaho barasakabaka bati natwe nimureke gashyende adufungurire. Bigeze aho rero akaryana mu mpuzu no mu ihururu ngo karanga. Inshinzi nazo zirarikokera ziti Gishegabo araducura umugabo akaducura ibyiza ahitwe twabizanye, zijya rero inama yo kumwica ngo zibone ubusaranganya gashyende. Nuko rero zimaze kuyinoza ziroha mu nzu zitera ku gisasiro zifata Gishegabo ziramwica kuko nyine yigize inshege agashegera kwiharira gashyende. Nuko zimaze rero kumwivugana umutware wazo nyiragashibura abanza kuryamana na gashyende, ariko nawe ntiyamwiharira akajya nyinabwira umukobwa umwe mu nshinzi bakaryamana akamushyenda babana batyo. Bigeze aho nyine inshinzi zijya inama yo kumwimika ziti nta mwami w'umugore kandi harabonetse umugabo. Ingoma rero zishyira ku nama ziyamagara abagore bose barakubita akarubanda karasendera bimika gashyende ubwo iryo ubwami bamwita magirirane. Nawe rero ni nyiragashibura arakomeza aba umugaba w'inshinzi kandi ari nawe nyine mwamikazi muka magirirane gashyende. Gusa we arya ari menge ntiyamwiharira nka Gishegabo agakundira n'abandi nyine bakamusanga akabacuburiza akaryana mu ihururu nk'uko nyine abakura mbere badusigiye uyu mugani babivuze. Nuko biba bityo iminsi irahita indi irataha gashyendashyenda abagore n'abakobwa bari nyine mu kigero cyabyo bigira bitya abantu bongera kororoka babyara ibitsina byombi. Abakobwa bose barakunda babona abagabo, abahungu bagira abagore babo n'umwami magirirane abona ingabo nyangabo. Kuva ubwo nyine ibintu biba ko magirirane umugore akagirwa n'umugabo, umugabo akanezwa n'umugore, umwami akizihizwa n'ingabo. Sinjye wahera hahera ingoma ngore ya Gishegabo n'inshinzizi. Ngaho rero nshuti dutaramanye kuri mugoroba ahakomotse kwita abagore b'ingare inshinzi, nabo ab'inshege bakitwa ibishegabo. Ni ku nshinzi rero na nyirabuja Gishegabo niho rero hakomotse uyu mugani baca bagira ngo nyirakanaka yigize inshinzi iyo ari ingare, cyangwa se bati yigize inshege yari igishegabo. Maze rero bakawucira ku mugore cyangwa se umukobwa wese bashaka gucubya ubukaka bwo kwigira mbisamaharuzi bati cisha make dore ko utigize inshinzi, cisha make dore ko utigize inshege.
kwigira rero inshinzi no gushinga naho kubingare no umushizi w'isoni uharanira kubaka kwigira inshege niko nyine gushega naho kuba igishegabo no umushizi w'isoni umaranira gutegeka cuti duteramanye kuri mugoroba mwe mwese nyine mukunda kare muteza amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM 99 nibice 7 nyuma yo kumva ibya gishegabo hamwe na nyira gashibura n'inshinzi izabo reka twumve nanone inanga inanga nayo ije kutubwira nyuma nyine yabo ngabo ubundi buzima cyangwa se indi nkuru y'undi mukobwa witwa nyine Kizikoga reka rero dutaramane na muzehe Kirusu Thomas mu nanga ye Kizikoga ko gai mama we icyana cyamagera imama we yaragize ngo aziko gai mama we urudira mujyana imama we zamura musajya gai mama we ye mama we zamura musajya ndenyira majamira imama Nindondereza umwana imama we yokabura bebona imama nde mwana wa mama imama nshengirarizwa n'icya imama ndanze ndarengeranya imama we utungana barabyaya imama ngababarera abana imama we nanjye ndarera ibera imama nzamuramuzacyana imama we Data yarana zaimama we yamaye gisaza imama we gisaza ruhere imama we icyakorora ngati imama we yamama we mama yaranyimanya imama data kunde nkwana imama we imama kunde mirima imama we mama we data ndakurangenda imama we mama nshure biryo hayi mama we kanda bikora numva imama we hayi mama we Mama ndekurangenda imama we nzakubohera ke wa imama we gateya amabara yose imama we ye mama we icyami nka cyampenda imama we icyamu mweto wanjye imama ngo nziyendere ku mashyamba imama we imama we Chama ngawa gasiga imama we gasiga nyamurehe imama we mugende yonduka yose imama we yagisari na kibanda imama we karama nakabwa ya imama kabungo nakambye ya imama we imama we namuramutsacyana yange zirambura imama Iwawa wanyira bana imama ni abasore basigari ya imama ni ubushita butagi ya imama we ya imama we ya
Nzajericha hinda imama Nzajericha hinda imama Masanja charu hinda imama Ihindi roja wahungwa imama Wewa imama Nzajana imama Sinzi cyo nikanza imama we ndera ryo muryango imama ngo ni amonda imama we imondo mahunda za imama imonde kina kumwe za imama we umwezi mutayika hanga imama we niwamwe nabakamisha imama bakama nkono baryamya imama we zamura mutacyana imama we imama Yewe nararubo ya imama we kwitemera ngatonda imama ugacha ngatongora imama we nitwa nyirabigunda imama we umugore wabashuka imama we nzamura mutacya imama we yangu bayarakubisa imama we mu mashango yandiza imama Yakubisa umusaza imama we mukecuru arabarara imama yewe arigero banda imama we rukandekera agasaza imama we agasigaje koko za imama we ndabanga bagasiga imama we Kana kajya kurenga imama we ikunyoni yakaronja imama uzambyirire data imama agenda byire mama imama we abiri mugire ngo ndi munza imama we ndi munzira nkabagenda imama we nzamuramuza cya imama we imama we iwacu ni habuhaza imama Tahazi hakamutonda imama ni wacu ni kure cyane imama we hakurya ya kirimba imama we umiharuro yahuya imama we yahuje ingonda imama we iwabo warwaye hosa imama we nzamuramutsa cyane imama we imama we dore shayishe ndonya imama rushinya yishe ndonya imama Rujango rwishi mpongwa imama Na urushishi rwishi umunda imama Imbaraga siramusonga imama Isazi mumenijisha imama Inyenzi rirahira imama we Imama we Abagore barahoya imama Mukabira kabukamba imama Umwatindi inkuba imama Ikubita n'ubukana ya imama Undati ndisuka imama ihingira ikigega imama undati ndinare imama yurira umugabo imama nonde yarabashubije imama kindi rutatira bati imama rirudacumbagira nubwo imama rudasimbuka n'igihunga imama we ahimenga ibya imama imama we imama we Musehe Kirusu Thomas mu nanga ye yise Kizikoga yatangiye avuga ati uraho Kizikoga icyana cy'amagera ngo yagize ngo azikoga hanyuma nyine uruzi ruramujyana ati ariko nzamuramutsa cyane ariko nyine akaba yanarangije avuga ati ndi inkuba ikubitana ubukana undi nawe ati ndi isuka ihingira ikigega undi nawe ati ndi intare inyurira umugabo Nuko nundi arabasubiza ati ndi rutatira abatinya nkaba rudacumbagirana ubwoba uwo bita rudasimbukana igihunga ayo rero akaba ari amagambo meza cyane y'ubuhanga kandi nyine azimije
y'inanga yitwa Kizikoga dukesha muzehe Kirusu Thomas. Dukomeje rero igitaramo kuri mugoroba, igitaramo kuri Contact FM 89 n'ibice 7. Igitaramo mutegurirwa kandi mugezweho na Dady do Maximo Mwicira-Mitali. Cuti dutaramanye kuri mugoroba. Nyuma nyine kuganira kuri umugani Yigize Inshinzi. Hari n'undi mugani nawo baca bavuga bati Yigize Icyangamibyizi cyangwa se Icyangamibyizi bitewe nyine na karere akanaka. Gusa nyine ndabanza kwisegura kuri babari beza b'u Rwanda, bamwe nyine batega urugori, babandi nyine bava mu nyine ba mutega rugori bagategera urugori u Rwanda rwiza rwa Gasabo n'ibibondo bibarutse. Muti se wakagira Imana we urabisegurira ho kubera iki? Nuko uhumvishe nyine imigani nateguye ko tuganiraho kuri mugoroba, wagira ngo hari icyo mfa nabo kandi nyine ari nabo bitwa ba mama bamubyeyi dukunda igihe cyose kandi nyine turata ubwiza bwabo bwuje nyine urukundo. Umugani rero dukurikijeho witwa Yigize Icyangamibyizi. Iyo mvugo rero yabaye umugani ivugirwa ku mukobwa wihaye guti wabo akajya kubwerabwera ku rurembo yihahisha. Nibwo rero bavuga ngo mukobwa wanaka yigize icyangamibyizi cyangwa se icyangamibyizi, bakurikije nyine akarere kanaka. Bikaba rero byaradukanywe n'abakobwa bo mu Busanza Butare ahagana mu mwaka w'1990. Icyakora dukurikije uko u Rwanda rwahoze rukomeye ku busugi bw'abari barwo, ntawumva neza uko byaje kugenda kugira ngo abakobwa bigire nyine ibyomanzi mbere y'umwaduko w'abazungu mu Rwanda. Kuva ubwo rero byararandagatanye bigeza magingo aya, uretse ko basigaye bavuga ngo yabaye indaye. Uvuze rero ko ngo nyirurugo yapfuye ntagaba ari we umwishe. Abakobwa rero bo mu Busanza ku ngoma ya Rwabugiri barikoranije maze baca agashingo biyita nyine ibyangamubyizi, banga guhingira iwabo no kubakorera indi mirimo, bacikira ku rurembo bavuga ko bagiye gushaka amati bwami, ni ukuvuga umukiro. Mbese ni nk'ibi by'abubu bashikira mu mijyi bitwaje ko bagiye gushaka akazi. Ubwo nyine bari barihimbiye n'akaririmbo kuri iyo ndo rwabo, bajyaga baririmba bavuga ngo aho kurwara ibikota byo mu ntoki ni ukuvuga amabavu, nzarwara ibikota byo mu birenge ni ukuvuga ubunana, nkurikiye inkotanyi irubengera ni ukuvuga ngo bakurikiyeyo Rwabugiri. Ako rero niko karirimbo bajyaga nyine batera bari barihimbiye. Nuko rero nshuti dutaramanye kuri mugoroba, bamaze kwiyemeza batyo bashyira nzira bajya Igiseke na Nyagisenyi mu rugo rwa Rwogera rwahozemo mu Rurontwere nyina wa Rwabugiri. Bagenda rero bahabuwe n'umutwe w'intore za Rwabugiri wari umaze nyine kuremwa witwa Ingangurarugo. Zari rero ziruyubowemwo rumaze kwegurirwa Kanjogera muka Rwabugiri nyina nyine wa Musinga. Abahungu babonye urwo rushashi rubasesekayemo bati murakaza rwose neza mboga zizanye. N'abahungu bawe rero kandi bo ku rurembo babiraramo babahunda impu nziza z'imikane batashoboraga kwibonera iwabo, dore ko ubundi abakobwa ba rubanda rusanzwe bambaraga ibishongero by'ibinyita, bamwe rero hirya no hino bita ngo ni n'ibinyita. Nuko rero abo bahungasuka basa n'abisanga, mbese baba ba nyiramugwa hashashe, kuko uko guhunga isuka byari birimo n'umururumba wo kwambara neza, ariko uburyo bwo kubigeraho bukaba bumwe bukaba ubusambanyi. Nuko rero barabwiyemeza birakorwa biravugwa, ubwarare bwabo busakara ibusanza busingira induga yose irorama. Nuko nyine birarambanye bigejeje ku ngoma ya Musinga birasizora, abakobwa barahurura bikubira Inyanza ariko noneho biyita Inyanga kurushwa. Ariko umugambi ukaba umwe, ukaba uwo gushakisha imyambaro y'akarusho
nukuvuga nyine ubusambanyi. Chuti dutaramanye kuri mugoroba. Dukomeza nyine dutaramana kandi nyine tunaganira. Tukaba nyine tutakwirengagiza ubwiza bw'inganzo y'Abanyarwanda. Dukomeza rero nanone uwo mugani. Umuntu yavuga ati abumwe agatukisha bose. Ni nayo mpamvu bakobwa beza b'i Rwanda bamwe mwita nyine ba mudashirirora babwiza se bw'amashira bamusa ni wabo ba intaramirwa bagira amata n'abandi mungana nyine n'ababyeyi bababyara. Reka mbisabire mbature n'akaririmbo. Akaririmbo rero umuhanzi aravuga ati seka ngushushanye. Reka rero dutaramane n'itorero abatanga mpundu mwuka zitangamwe mu ndirimbo yabo abakobwa biwacu. Shine, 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 shine
Itorero abatangampundu mu ndirimbo yabo abakobwa b'iwacu bati shenge abakobwa b'iwacu bahorana urugwiro kuko nyine batagira uburyarye bakongeraho bati nyamuneka nsekera ngushushanye cuti dutaramanye kuri mugoroba kandi nyine tugenda tugana ku musozo reka rero dukomeze tuganira ku nkomoko y'umugani yigize icyangamibyizi cyangwa se icyangamibyizi bitewe nyine n'imvugo ahanaha hirya no hino nayemaze kubabwira rero uburyo ku ngoma y'umwami Musinga abakobwa ngo barasizoye barahurura bikubira inyanza ariko noneho biyita ngo ni inyanga kurushwa umugambi wakomeje kuba wawundi umwe ukaba wo gushakisha imyambaro y'akarusho mu busambanyi biba aho ngaho rubura gica bigejeje mu mwaka w'1927 ubusambanyi buba akarorero ikigali hari hamaze gukomera habaye nyine ibuzungu abakobwa bamwe ngo bohoka mu bayisilamu abandi ngo borama mu waboyi ngabakobwa nanone bashegeye abitaka ngo ni abakristo ariko nyine ngo babeshya ari ugushaka kurya iby'abazungu bamara nyine ngo kubigeraho nabo nyine ngo bakirara mu bakobwa ngo nkaba abayisilamu bamwe nyine babeshyaga kandi atari abayisilamu b'ukuri bigaragara ko rero n'amadini ya kera ayariyo yose tutavuze iri niri nayo nyine ngo yagiraga ibirara cyangwa se ibyomanzi nubwo nyine bose bayitiriraga bagira ngo berekane ubwiza bwabo kandi rimwe na rimwe hirya no hino mu madini ayayo yose bagira nyine abagiraga amanyanga ubwo rero abo bakobwa ngo iryo hururu ryari ngo rikabuwe n'umwe muri bo ariko we wari umugore witwaga Nyirakayondo w'umurerakazi yari rero mushiki wa Rukara rwa Bishingwe afitwe n'umuzungu bitaga Rongorongo administrateur Borgas nibwo rero ngo hadutse akagani mu Rwanda ngo umuceri muci wabo isukari isuka ibuzungu nuko rero Kigali iba yakiriye Nyanza bigejeje mu mwaka w'1932 umuzungu bitaga Busambira administrateur Schmidt yubaka ikirorero urusisiro bitaga Iturubaki akigira icumbi ry'abatware n'ibisonga n'abakarani igihe baje ku itariki ni ukuvuga ngo umunsi w'umurarikano nuko rero Bwana Resident nawe yubakisha ikindi kirorero cy'abapolisi bitwaga abavurugaji ni ukuvuga ba brigadier ubwo abapolisi n'abakarani bari abasore gusa ndetse n'ibisonga ari uko kuko hari hamaze kugabana abazi kwandika basa base bamaze kwegura cyangwa kunyagwa ubwo noneho abakobwa b'ibyomanzi b'impande zose barasukiranya bahururiye kwambara amasengeri niho yaracyaduka nibwo rero babihimbiye aho ngaho imbyino yatangiraga igira ngo ninde wagaramiye isengeri imwe abandi bagaramira 400 ubu ni cya kimamara cyo kwanaka aha ngaha nkaba mbabwira nti ndabivuga uko byakavuzwe uko nyine byamye biri ntacyo mpinduyeho nta namakabya nkuru cuti dutaramanye kuri uyu mugoroba iryo zina ry'ibyomanzi by'inyarugenge
niryo nyuma ryakuwe n'iryindaya kugahararo k'inzaduka kakomotse ku bahungu b'iburumbo bajyaga ibugande ngo bagerayo bati hehe kandi n'u Rwanda abo bitwaga rero ngo ni indaya za Bugande hanyuma abakobwa nabo barariharara hanyuma biba nyine ibyo rwiganwa batangira kuritengenwa bitwa nyine maraya aho bigeze birerura bararikukana abari bo bitwa indaya nizo nyine ndaya izi bitaga kera kae n'ubu rimwe na rimwe bajya bivuga bakazita izakabwira ku mpamvu yuko zihora nyine ngo zibwirabwira mu rubuga rw'abahungu bo ku rurembo aho nyine ruri hose naho abahungu bibirara misagara basigara bitwa amabandi abakobwa rero ari abigize indaya zakabwira arabigize ibyomanzi binyarugenge ari nabigize inyanga kurushwa z'inyanza bose ngo ni bamwe nyine babambere bo mu busanza biyise ibyangamibyizi nicyo gituma rero iyo bumvise umukobwa ngo watombotse akajya nyine kwipendeza ku rurembo no kuvuga ngo mu mujyi bavuga ngo yigize icyangamibyizi kira rero mbere y'ubwo benavo bibyangamibyizi bitwaga nabo ba nyirakadeheri no kuvuga nyine abigiraga icyangamubyizi kwigira rero icyangamubyizi no kuba kabwera cyangwa se indaya akaba ari nayo navuga nti ngiyo inkomoko y'uwo mugani yigize icyangamibyizi ngibyo rero ibyo tumaze kuganiraho turashimye mwese mwateza amatwi igitaramo nyarwanda kuri Contact FM ni nabyo kandi tuzaganiraho uko ibihe bitaha mu gutaka umuco nyarwanda mu gusoza nasaba ko byaba byiza dutoje kandi tukanigisha abato ku Rwanda kugira ngo umurage w'abakurambere uzaburererekane naka kaguzi ka bugingo kabuza u Rwanda gucika kazabungwabungwa igitaramo nyarwanda kuri uyu mugoroba mwagiteguriwe kandi mwakigezwagaho na Dady Maximo Mwicira-Mitali mbifurije kunogerwa n'ibiganiro bya Contact FM ijoro ryiza mu ruti imana Yeah.
Chichu.